ni mu rugo kwa Ntezeremye Samuel mu kagari ka Karemere mu murenge wa Gashonga uyu mugabo w'abantu 8 n'uwo bashakanye tubasanze muri shitingi bagunze imbere y'ikigega ngo basezeranyije ko bazahabwa amabati bagasakara cyakora ngo iyo bageze ku mukozi ushinzwe imibereho myiza y'abaturage n'iterambere muri aka kagari aho rababwira ko bagomba gutegereza nyamara ngo bubatse ibigega nyuma yabo babonye amabati ibi byo kuza kubaka shitingi aha nuko aho bari bacumbitse babasohoye kubera kubura ubukode bagahitamo kuyigonda kugira ngo babone aho barambika umusaya bamaze gusenya nyine abantu uraberekeza magukurikirana umuyobozi wacu rero wa kagari ari we Sedo ndamukurikiranye haza kuza inkunga ije y'amabati igenewe abagenerwa bikorwa nti nyakubahwa ndese ko amabati yaje nti tuzajya kurema amabati ryari ngo ariko ngo Samuel ngo gutya ngo mwebwe ngo muzajya ngo mubona ngo ibintu ngo byiterura gusanga ibintu ngo ngo bibisangire ngo ya ngo genda ngo nimva ngo ari ngombwa ngo ariko ngo mama mubona ngo ngereka ngo niriya moto yanye ngo ntinywa amazi ubwo se dutangiye gusonekana ku kibazo cy'iki cy'urukanga nakoresheje ibishoboka byose ku nshuti n'abavandimwe ngo zaguza amafaranga maze kuguzaguza amafaranga ngura iki ngura ibiti nashisha imyasi ngura n'imishoro mpemba n'umufundi niko kubona uru rukanka mubona hangaha ibyo byavuye ku mbaraga zanjye mu bushobozi nani fite n'uyu munota n'amadene ndacyayarimo ntago ndabasha kugera gutese ndaba gena rabonye urukanga warwubaka nyuma yanjye we baramusakariye sinzi uko babigenjeje ngo yabonye amabati yagiye kuyatora ku murenge amabati ngenda yabura nta kindi gitunze Samuel rurutse gukora imisiri akabona amafaranga atunyisha umuryango we nayo atamuhagije ubukene bw'uyu mugabo aturanye be barabuhamya bakabasaba ko yahabwa isakaro akabona haraza abana Samuel bamufashisha kumuha inzu Samuel ari inyuma y'abantu dore ko byageze naho umuntu aho yagiye gucumbika bamusohora bakajugunya n'ibintu mu nzu yagiye asanga abana bari hanze nuko wari umwe ufite aramwirukana twaraye duhagaze kugera mu gitondo tubona niba arara nabeza gutera ibibazo Samuel we ni umukene w'inyuma y'abantu nibura bamwubakiye akabona amabati agasakara akabona ahantu aba yenda yazashakisha ukundi kundi ashobora kuba Samuel ntanyuranye n'abaturanyi be icyo yifuza nuko yahabwa amabati kuko n'amikoro yari afite ngo yayubatse mu ikigega ategereje amabati none amaso yaheze mu kirere nge mbona mu magambo make mumfashije banyakubaha nuko mbona icyifuzo cyanjye nuko mwanshakira ahantu nashyira umuryango mu bukene bwanjye nari nsanganywe namara kubona ahantu nashyira umuryango wenda nkaguma nkidudubira uko nari nsanzwe najya nkorera cya gihumbi abana bakakirarira ariko mfite umutekano ndi kubera kuko n'uyu munota ndi kurara hanze nubwo ndi muri shitingi gutya ya shitingi nyirimo ariko sinshobora gufata umuryango ngushyira muri shitingi nanjye nge mu nzu ariko ntekereza ko hari n'umwanzi ushobora kuza akanyica umuryango ubwo numva ndi ku irondo ridahemba ntakagombye no kuba ndi no kuri rya rondo mu kintu njyewe bamfashije bakangirira neza bakampereza ubwatsi n'ukuri kw'Imana nakoma mu mashyi nkavuga nti murugize neza murakoze cyane kubera kuko nicyo kintu kindaje iki ishinga umukozi ushinzwe ibero myiza y'abaturage n'iterambere akaba ari nawe uri kuyobora kagari ka Karemere Uwihoreye Jean Claude avuga ko bari kuvugana n'uwari ucumbikiye Samuel cyakora ntatanga igihe azabonera amabati nimba ari none cyangwa ejo twebwe ikintu turi bukora ni cyane twaze tunaganira n'umuntu wari wamutije inzu umuntu wari wamutije inzu n'uwo mu muryango wiwe ariko yamutije inzu ayimushyiramo dore ko uwo Samuel nyine yasanzwe atuye mu nzu ariko iyo nzu nange nziza kuhakora nasanze iyo nzu imeze nabi imeze nk'aho ari amatungo ayibamo mbonye njye izagwira umuryango ngiye mugira inama yo kuyisenya ajya gucumbika aho ngaho mu iyo nzu y'umuvandimwe n'umusirikare nta nubwo binahangaha ubwo rero umuvandimwe yamubwiye twanavuganye nawe aramubwiye ati va mu iyi nzu nako va mu iyi shitingi ibyo ni ibintu ntabwo bikiho ujya mu nzu yanjye kuzageza igihe uzabonera ubufasha ngiye sinanakwishyuza wowe ujye mu nzu igihe uzabonera ubufasha kugira ngo tubiganireho tubihereze umuyoboro abone ahantu yaba abaye neza n'umuryango we ariko we ibintu ari kwishyiramo ni bya bindi by'abantu badashaka gukora babandi badashaka gukora ngo bazahora ari umuzigo kuri leta kandi nabo hari ikintu bakwimarira azava mu iyo nzu y'uwo musirikari mu gihe twese tuzaba twafatikanyije kuko n'ubufasha yari yabubonye si ubwa mbere muri aka karere ka Rusizi umuturage abuze amajyo n'amaza agahitamo gushinga shitingi mu kibanza kuko no mu minsi ishize umugore w'abana batatu yayubatse mu murenge wa Mururu
yabuze harambika umusaya. Aba bose bavuga ko ibibazo byabo ubuyobozi babubizi, cyakora ngo ntibugire icyo bubikoraho, bakagumya kubasiragiza. Bagahitamo gufata icyemezo cy'uko bakashitinge bakabamo. Akimana Ernest, BTN TV, mu murenge wa Gashonga mu karere ka Rusizi. Aba ni abagabo batuye mu murenge wa Ngera mu karere ka Nyaruguru mu ntara y'Amajyepfo, bavuga ko bahisemo gukora itsinda rihuriweho n'abagabo gusa ngo bitewe n'amakimbirane yagaragaraga hagati mu miryango bitewe n'ubusinzi bwagaragaraga kuri bamwe mu bagabo batuye muri uyu murenge, ndetse bakanashinga itsinda ribafasha kwiteza imbere bazigama amafaranga ndetse banayaguzamo ibyo bavuga ko ibibazo byagaragaraga mu miryango byarandutse burundu nk'uko babitangaza. Gereyemo twarigishanyije bakatwigisha bihagije. Ubu mungo twebwe turimo nk'abantu bamaze kugera muri iryo tsinda mu rugo, ibintu byiriwe byagenda neza. Imigeri myinshi ni baduhutaga, ariko ahubwo tumaze kwigira tubona bimaze kugabanuka. Ahubwo twari dushaka uburyo dushakisha n'abandi nabo twe tukabanyuramo nabo tukabigisha nabo bagenda bahinduka nk'uko twabanyutse. Amakimbirane cyane yaterwaga n'igisahare n'ubushoreke uburanga. Ko nashatse umugore nta sezerano twagiranaga, ariko amaze kwigishirizwa ubu twarasezeranye rwose muri leta ndetse no kwa padiri. Ubundi nari umuntu w'umusinzi wa burundu, hamwe ntabashaga no kuba nabonika y'umunyeshuri, nta gapataro, nta gatenge k'umugore, ariko ubu turatekanye n'abana b'iwanjye. N'ubusinzi nafataga amafaranga yagatunze urugo ntajyana kuyabitsa mu kabari, abana ntibagira imibereho myiza, umugore nawe urabona umuntu wasinze nawe bakora ibye mbega asa naho abarwaye burya mu mutwe. Nyuma yo kujya mu itsinda ubu narahindutse, ubu tubayeho tubanye neza mu rugo bitewe n'ayo mafaranga tubitsa mu itsinda. Ndayazana nkayakoresha ibikorwa mu rugo bifitiye urugo rwanjye akamaro. Ku ruhande rw'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Ngera, Bwana Uwimana Pierre, avuga ko kuba aba bagabo baribumbiye hamwe bagakora itsinda ndetse bakazajya banakora akagoroba k'abagabo, amakimbirane imibare igaragaza ko ngo muri uyu murenge yagabanutse ku kigero cyo hejuru. Ikindi kandi ngo n'iri tsinda rigomeje kubafasha kwiteza imbere. Byarakigabanyije kuko mu byo Rwamureke ifasha cyane, mu matsinda ifasha no kubahugura no kubereka uburyo abantu bashobora kubana kandi nta makimbirane ariho bose buzuzanye. Byarabigabanyije rero kuko imyumvire yarazamutse hashingiwe ku bikorwa tubona nabo ubwabo bakora, kuko niba umuntu ashobora guhagarara mu nteko y'abaturage akavuga ukuntu yahohoteraga umugore wese cyangwa se umugore we yamuhohoteraga, uyu munsi akavuga ko ibyo bibazo byose byakemutse nyuma y'inyigisho yigishijwe na Rwamureke. Ni ikigaragaza umusaruro Rwamureke yatanze. Ibi babitangaje mu gihe akarere ka Nyaruguru kari mu cyumweru cy'umujyanama ndetse n'umufatanyabikorwa barebera hamwe ibikorwa bagenera abaturage niba bibageraho neza, ndetse banabagaragariza uruhare bagomba kugira mu bikorwa bagenerwa. Aho hanabaye imurikagurisha ry'ibikorwa byagiye bikorwa hagati mu baturage, nk'aho bamwe mu banyeshuri biga muri groupe scolaire Kiyonza bo mu murenge wa Ngoma muri aka karere n'ubundi ka Nyaruguru bagaragaje bimwe mu bikorwa bagiye bakora, aho bagenda bafata ibikoresho biba byaratakaje agaciro bo bakabibyaza umusaruro. Uyu ni umwe mu bana biga muri iyi groupe scolaire Kiyonza. Nk'aba ngaba nigishije gukora ibijyanye na tekinoloji, ntabwo bari babizi, urumva ko babungutse ubumenyi batari bazi mu buzima busanzwe. Yego hari materiyeli zibura bitewe n'ubushobozi bw'amafaranga make dufite, hanyuma bikatudindiza mu iterambere kugira ngo dukore byinshi bifite agaciro kanini. Twumva rero tubonye ubushobozi twakora byinshi kandi bifite agaciro kanini, tukabishyira ku isoko bikadufasha no mu buzima bwa buri munsi. Mu gihe n'ubundi hakomeza kugenda hakorwa ibikorwa bigiye bitandukanye muri aka karere ka Nyaruguru, mu baturage bashimira ubuyobozi ku bikorwa bagenda bagenerwa, ndetse bakavuga ko nabo ubwabo bagenda babigiramo uruhare, bityo ngo bafatanyije bose hamwe ngo ntacyababuza gukomeza gutsinda. Ngendi Jahami Iradukunda, iyi ni BTN TV mu karere ka Nyaruguru wo mu ntara y'Amajyepfo.
Kuwa gatandatu ushize nibwo mu rugo rw'umuturage witwa Gahayo utuye Kabarore habonetse imibiri ikaboneka ubwo bacukuraga ubwiherero bagera muri metero hafi ebyiri bakaza kuyibona bagahita ngo bahagarika ibi bikorwa by'ubucukuzi. Tubacukuye ducukura toilette tubona natwe bimeze gutya. Navuguye n'abakozi mu gitondo baje gucukura. Abakozi baraza baracukuraga toilette barambwa ati ngo urebe ibyo tubonye. Mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu nibwo inzego zitandukanye z'ubuyobozi zazindukiye muri uru rugo aho bari bari gucukura muri uyu mwobo ngo barebe ko hari indi mibiri yabirimo. Ni igikorwa kitari cyoroshye dore kubwo bakuraga hitaka ariko bagendaga babona imibiri ndetse n'imyenda imwe n'imwe bigaragara ko yari itaracika ibindi bimenyetso bitandukanye. Tsenga Umuremyi Teresifori uhagarariye Ibuka muri uyu murenge wa Kabarore avuga ko bakurikije uko uyu mwobo wari umeze utari usanzwe ari ubwiherero ahubwo ngo ari icyobo cyari cyara cukuwe nabashakaga gutabama abantu ari ahantu mu byukuri ntabwo ari wese mu byukuri kuko ikiro icyobo gifite metero ebyiri z'uburebure z'umurambararo kuri metero hafi imwe n'igice cyangwa ebyiri cyacukuwe rwose kigambiriwe gutabwamo abantu kandi turakeka neza ko bari abantu bashingura ngo ubugome kuko ntabwo abantu bagera imibiri irenga 15 itaburuwe hariya ntabwo ari wo muco w'abanyarwanda wo gushingura ahubwo n'igikorwa cyakora mu bugome biragaragara. Mu gihe hagishakishwa amakuru y'inkomoko y'iyi mibiri ubuyobozi bw'uyu murenge bwatangaje ko iyi mibiri igiye kuba ibitswe. Ibi ni ibyagarutsweho n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kabarore uruje ni Konsore. Uyu munsi rero nk'uko bivuga nicyo gikorwa twaramukiyemo kugira ngo tumenye ese kimenyetso cyagaragaye ko ari imibiri harimo myinshi n'uwo ngo wagaragaye rero bigaragaye nyine ko harimo imibiri myinshi ubwo rero niyo dukuyemo turakomeza gufatanya na komite ya Ibuka hanyuma tumenye aba bantu bari bo. Imibiri igiye gutwarwa ubuyobozi ku biro by'ubuyobozi yaba ariho komeza kurindirwa umutekano mu gihe dukomeza kwegeranya ayo makuru y'abanyirayo. Uhagarariye Ibuka kandi yakomeje gusaba ndetse no kwibutsa uwaba ufite amakuru ku hakiri imibiri kuba yahatangaza iyo mibiri ikaba yashyingurwa mu cyubahiro. Twahaba abanyarwanda nuko baruhura imitima y'abacitse ku icumu n'abanyarwanda muri rusange bakaduha amakuru tukabashyingura kandi nta n'ingaruka byabagiraho kuko iki ni igikorwa kibabaje cyakora mu bunyamaswa ubu rero tukaba dushaka gukosora amateka tugashyingura abantu bakaruhuka. Bimwe mu bimenyetso byagaragaye byagaragazaga ko iyi mibiri yari yiganjemo iy'abana ababyeyi ndetse n'abasaza dore ko uyu mwobo bayikuyemo wari ufite uburebure bungana na metero imwe na santimetero 60. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV mu karere ka Gatsibo.